Uyu mugabo witwa Ngarambe Janvier witabye Imana tariki ya 17 Gicurasi 2022 aho umugore we Francine Mukabaruta yamusanze mu mugozi yahuye cyakora ubwo bajyaga kumushyingura ku irimbi rya Gihundwe Gatolika ibyara akababaro byabaye guterana amagambo ndetse no gushyamirana kuko ngo yari afite abagore babiri umutungo niwe bari barasezeranye byemewe n'amategeko ngo yasabwe kuzana umugozi umugabo yari yahurishije ababwira ko nta wafite impaka ziravuka ku buryo n'inzego z'umutekano zahageze ariko bamwe mu muryango we baratsemba bavuga ko batamushyingura batabonye umugozi ngo kuko nabo bazapfa biyahuye aribyo bita gushirira ku ngoyi cyakora izo mpaka zamaze nk'amasaha abiri byaje kurangira umugabo ashyinguye n'umugore we muto ejo tujya gukora inama yacu kugira ngo tuzashyingure umuntu wacu uri kutwumva noneho hagataho tubirangije tuva ko tuzaza gushyingura ejo uyu munsi nibwo twagombaga gushyingura none tukigera hariya mu rugo iwe dusanga mama wanjye agiye kwiba umurambo w'umugabo we ntabwo ibyo twari tubizi ni umugore bashakanye banango banasezeranye ni umutoya kuko umukuru ntiyakora iryo kosa hagati aho tuboneye umurambo we kuko twawubonye nyuma turi kumubaza umugozi yaba yari yahuje ngo tumushyireho nawe ajyane nawo nta muntu wiyahuye nta muntu wiyahuye n'umwe basiga umugozi we ajyana nawo n'imyenda yari yambaye imfura y'uyu umupapa wacu Ngarambe Janvier papa niba yiyahuye mu by'ukuri mu muco wa kinyarwanda umuntu iyo yiyahuye uriya mugozi wiyahuranywe nawe nawo ajyana nawo twebwe natubabarire si umutungo wa data turimo turamusaba si amafaranga si umurima si iki turimo turamusaba nadufashe dushyingure papa tumushyingurane n'uriya mugozi kuko uriya mugozi ngo ni mubi iyo usigaye natwe twese twashira nawe uduhe niwe wamugezeho bwa mbere mu gitondo tumutegereje ngo tujyane nawe niwe wagiye kumwambika wenyine natubabarire agaragaza uwo mugozi papa tumuherekeze yigendere umugore wa kabiri Francine Mukabaruta ushinjwa kudatanga uyu mugozi avuga ko ibyo umugozi ntabyazi kuko ngo yahageze wa umukuyemo ntabwo bashaka gushyingura batabonye umugozi kandi ibyo umugozi nge sinzi ibyo ari byo cyakora mu rugo hari igice cyawo ribu niyo yaje kumureba ribu yasanze ngo yahanutse ngiye nahise mpamuka ndigendera nigira mu nzu kuko bari bambujije kumwegera ngira ngo narari nabibabwiye bampamagaye bamaze kuzingazinga umuntu bamushyize mu modoka bamujyanye bampamagara imodoka iri ku irembo bamaze kumushyiramo ngo ningende ninjire mu modoka njyane n'umurambo kwa muganga ndeka ntabyo nzi iby'imigozi ntabyo nzi ariko mu rugo hari igice cy'uwo mugozi kiracyahari n'ubu kandi yajyanywe n'abantu benshi sinanamenya ngo ninde mbibaze iby'imigozi sinari nabizi mbimenye ya sinigeze nanabyitaho iby'imigozi mbimenye ya ndababaza ntese kuki mutigeze mumbwira ikibazo cy'umugozi aho twari turi igihe cyose twahereye ku bitaro kuki mutigeze mumbwira ikibazo cy'umugozi yari kubabwira ati nimugende nimugende nta n'umwe wamuhamagaraga nta n'umwe wamwitaga uho ngo amuhamagare amenye iby'urugo rwacu cyangwa abe yanagera mu rugo ariko iki kintu cyabaye ku rupfu rwe cyantunguye kiranantacanga no mu rugo ntibigeze baza ngo bambwire ibyo by'imigozi tunabikurikirane tutaraza gushyingura bamwe mu bemeramana bavuga ko ibyo kudashyingurana umuntu n'ibyo yiyahurishije ari imigenzo kuko ntacyo bitwaye mu gihe abandi bavuga ko muri uyu muryango bashobora gupfa biyahuye ari byo benshi bita gushirira ku ngoyi uyu mugozi uramutse utabonetse ariko iyo umuntu amaze kwizera imana nyagasani yonyine ibyo yesu yabineyeho yaba twari dukoze ibishoboka byose kugira ngo ubuyobozi butwemerere bashyingure uriya musaza avuye hariya kuri uriya muriro uri hari izuba riri kumukubitira hariya mu isanduku ibyo byaguyeho rwose ibintu bya kera basogokuru na basogokuruza babivugaga gusa ko wenda uwo mugozi umuntu yimanikishije bagomba nawo kuwuhambana na nyirawo nyine ngo kwiyamamaza ariko noneho twebwe twarangije kwizera imana twabonye ko ari ibintu bidafatika ko ari ibintu bitameze neza turabyihorera nyine nta mugozi umuntu wiyahuye ni kimwe n'umuntu waguye ku kivu umuntu waguye ku kivu bamushyingura mbere y'uko bacukura imva mu muco wa kinyarwanda bafata ubutaka undi muryango wundi ubutaka bwa mbere babanje gukoraho nibwo babanza gufata
nibwo baza gukira mu gikombe akabushyira ku munwa kugira ngo undi muryango aho hancya n'undi wose atashobora kubatanga umuryango uzashira ni nayo mpamvu uyu nguyu uriya muntu aramutapfuye aramutse amushyinguye uwo mugezi utaraboneka azashiramo umunyanja arapfa barapfa nkubwiye ko ndi mukure ko barapfa uyu mugabo Ngarambe Janvier yapfuye asize abagore babiri cyakora akaba yari asanzwe abana n'umugore muto witwa Francine bakaba bari bafitanye abana batatu bamwe mu baturanyi batangarije BTN TV ku cyateye uyu mugabo kwiyahura ko n'agahinda karimo kuko ngo bahoraga mu makimbirane Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi Ihari ku isatanu n'iminota 35 zikira saa sita z'amanywa kuri uyu wa gatanu tariki 20 z'ukwa gatanu 2022 ubwo twasangaga dushima umuremyi Damaseni uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko agaramye munsi y'umuhanda avuze induru avuga ko bamukandira mu musaya impamvu ziba akaba ari na zindi ngaruko yaramaze gukubitwa ipave mu mutwe na Bizimana Jean Bosco usanzwe akora akazi ko kuzengurukana ibirayi byokeje muri aka gace ka Nyarutarama agurisha ku mashansi yaje gutengatirwa mu maboko mu ntege nke kuko ngo yaribwaga cyane igisata cy'umutwe tugera aho ibi byabereye bamwe mu bakora akazi ko kubaka bakoranaga na dushima umuremyi Damaseni bashimangira ko ari we uri mu ikosa ngo kuko yariye ibirayi bya Bizimana akamusigaramo amafaranga 200 ntashake kuyamwishyura ngo ikindi kuba yari yasinze agateza amahane ashaka kumukubita ipiki ni pave ngo dore ko iyo bataba hafi aba yamwirengeje uvuga ngo ari wa mugabo acuruza ibirayi aje mu hano ibirayi bitunze kuduti aje kutugurisha none uriya Damaseni agurira witwa Jeremy ibirayi amaje kubimugurira aranamwishyura uriya zamu ugurisha ibirayi azamuka mu itaje hejuru aje kugurisha abandi bari bariyo akimanuka uriya nyiri kugurira witwa Jeremy aravuga ati ngaruza amafaranga yanjye na muntu nigize ngurira iki ibirayi ahita mufata amucira ishati yenera afata n'amapave ngo mutere abantu barabakiza uri yavuga yo nge naguhanya wancira ishati ngo ngewe ngene nambaye ubusa amwambura umupira arawambara nuko ibintu byagenze niko nabibonye yarari ibirayi byangahe ibirayi bya 500 yari yanyo yaje mu kazi yanyo yasinze ari mu makosa yaje mutondo yasinze bya hatari yiyenza no muri no mu bandi bakozi bose ngo rero amungu curuza ibirayi baramwabateye kabisa arazira ubusa rwose yashatse kumukubitira hano niyamukubita aranyasimbuka hano none ajya kumufatira mu muhanda mva rero mugabo ari amakosa rwose agaramye hasi asaba ko bamushyirira amazi mu mutwe dushimye umuremyi Damaseni yavuze ko ikubitwa rye ari umukozi bakorana ubyihisha inyuma ndumugenzi wanjye nkubutishije hano wagukubise ni pave murebe hano uyu musaya ni pave bangubite hara kuri pisine ariko bavuga ko ngo wari uri ibirayi bya 500 ndayafite amafaranga mu 300 dupfuye 200 mwaye n'igihombe ngo ngaruriye umuntu utumye banko ipave mu musana mu tanyasi ntukira amazi ari mu musaya uyu wazunguzaga ibirayi avuga ko atigeza kubita Damaseni ngo ahubwo Damaseni ari we wamusagariye kugeza ubwo yamuciriyeho ishati yari yambaye nawe agafata umwanzuro wo kumukuramo umupira kugira ngo atajya ku gasozi yambaye ubusa ngezemo hasi muri kave uyu nguyu nsanga yantangiriye Damaseni arambwira uti nsubiza amafaranga yanjye yose namubwanditse sinakugaruriye ambwira ati nsubiza amafaranga yanjye yose ati cyangwa se bibi nabi abatoyi pavi pava yinkubise mpita nyikinga nyikinza yikubita ku nkokora ayikubise ku nkokora tuvuga nti bya bintu biri seriye ndubonye ishyira hasi ndahubwira ati Damaseni ushaka iki abantu ndabatabaza baraza Damaseni ahita mfata amfatana mu ishati nari nambaye nayo mbabarire bayizane kugira ngo nayo muyirebe ahita yinshwanyurizaho yose ayigira uburete ndamubwira nti Damaseni nyishura amafaranga agomba kugura ishati ndasohoka hano nambaye sinsohoka hano ntambaye narebye ndavuga nti nta kindi namukorera ntago gusinda bisobanura ko wasindira ku bantu ku buryo ushobora gufata
umuntu ukamushwanyagurizaho na bya ndi byose yazanye byose mubizane njyewe nirwanaho ndavuga nti habwo ari njyewe ndi busohoke hano nkagenda nambaye ubusa naje nambaye ngo nta kindi nakoze nambwiye nti tereza umupira wambaye ntuntu naba ari ugenda wambaye ubusa Bamwe mu banyerondo b'umwuga bari bambaye imyenda isanzwe batambaye impuzankano y'akazi bashimangira ko buno bucuruzi ngo butemewe ariyo mpamvu bari bahamagaye ushinzwe umutekano ku rwego rw'umurenge wa Remera ngabe yabasha kuza gukemura iby'iki kibazo ariko n'uyuzunguza nawe yamenye ko bitemewe ntabwo zunguza nayizana amakuru ufite reba hano nyine amakuru niba nina nge nabimenye yuko ukora hano muri gorufe watunanishye Aiko ndamuntu gyunanira ba. Simbiza ariko abakorera habarananiwe. Barinda ubwo basaba ubwo basaba ukora ibijyanye n'icyo umutekano. Nahamagaye segeta komanda araje barebe icyo bamutegeka barebe n'uko ameze ibindi niba babyikemurira. Byaba biteye isoni n'agahinda ku gace nk'aka kanyarutarama gafatwa nk'agatuwe n'abifite. Kuba abubaka cyangwa se abakora ku mashansiye batabona uko barya kugeza ubwo bajya murirwa ibirayi byokeje ibyabaye intandaro yo kuba mugenzi wabo avuga ko yakubiswa ipave mu mutwe hafi yo kwatakaza ubwonko nubwo Imana yakinze akaboko BTN TV mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi